N'agasenda. Kararyoshye, sibyo? Be, ubundi rero hari ibintu nashakaga, sibyo? Maze iminsi ndi gutekereza ko njye nawe twahindura uburyo twabonanaga, sibyo? Nko kuvugana. Ubu ngubu ndashaka ko byibuze waza iri kunigara, nkiri kuniga, sinzi impamvu. Nibyo ndi kuvuga. Ndashaka ko waza byibuze twareka kujya duhurira ahantu twasohokeye gusa, ahubwo ndashaka ko kuza tukabona. Si twabana kandi ufite n'umugore, urumva nawe ntabwo byakunda. Erega Kevin, ntabwo icyo ngicyo ntabwo ari ikibazo, sibyo? Nimba ngiye ku mutima wanjye nemeye ko tugomba kubana, ibyo ngibyo bombi ugomba kumuzana gute, sibyo? Erega njye aha ngeze ntabwo uriya mugore njye nyuma, sibyo? Umugore wawe yabibona nabi. Ahubwo reka ngume ahantu wankodesherezaga, nibyo byiza. Ariko umaze kuba mwiza. Kuba amaze kuba mwiza ku mafaranga yawe ntabwo biguhereza uburenganzira bwo kumfata uko ushaka. Ikindi, hano turi mu nzira. Ubwo se duhuye na boyfriend wanjye umfashe gutya, ubundi byo yabona ko bisobanuye iki? Ngo nde? Ni njyewe boyfriend. Ubwo se nuja uwo nokubona none mukwitisha inguba, ngamukubita inyundo, urukumva? Ibi bintu twabyumvikanyeho, urabizi neza icyo usobanuye mu buzima bwanjye, uranyumva? Amafaranga yawe nanjye icyo nkumarira urakizi. Ndacyumva neza, niyo mpamvu nanjye nzaguta ibyanjye byose. Okay, ako kantu ko kuba ukizi rero, guhera iyi saha uzajya umpamagara, apana gutya duhurira mu nzira ukanyifatisha uko ushaka. Ibintu ntabwo mbishaka, uri kumva? Uzajya umpamagara nsanga amafaranga ateguye. Ibintu byo kuza None se ndigateguye? ukanyifatishwa, wow, ubwo burenganzira. Uzi ko wikaraze, ko wigize shindikana ndabyanjye wariye. Umva nkubwire, kubirya no kuyampa biratandukanye. Nari nagukora mu mufuka wowe? Ariko nubwo wowe utondoma gucura, dore ko ndari kurigendera sha, buryo buno garagusinana amafaranga ganje. Simone, umva se, hagara ngubwire. Ibyo kumbwira uriya mugore ntabwo, ubundi niba turi kumwe nta mpamvu yo kumuzana, sibyo? Yego nyine ntabwo ari sawa, ariko erega ujye umenya ko ari iwanjye, sibyo? Kandi mfite strategy nyinshi cyane ngomba kukugeza mu rugo, sibyo? Ngo se erega wanaza nk'umuntu, wenda uri mushiki wanjye cyangwa uri inshuti y'umuryango, sibyo? Mfite uburyo bwinshi cyane nakujyana mu rugo, sibyo? Ko icya mbere cyo nyemerera byibuze ko waza tukazana, sibyo? Erega njye ndambuye kuzajya nkubona igihe ntabishakiye. Nshaka kuzajya nkubona buri gihe ko nabitekereje, igihe mbishakiye, sibyo bebe? Ase kutishima ariko shimwe, ariko sibyo, ugomba kumva ahubwo bwira byibuze nimba byemeye, sibyo? Abyigaho ko nizeye ko nyine igisubizo atari oya, kuko si inyungu zanjye njyenyine gusa, ni iza twese, sibyo? Nzakubwira ejo. Ejo akomana guseka neza. Ntaheri cyane nawe. Turi kuvuga gusa tukibagirwa kurya, bebe, sibyo? Ah, Beni, iriwe. Ni amahoro. Ni wowe? Ni karibu. Beni, amakuru se? Amakuru ni meza. Umeze neza? Kumara wabaye umuzungu cyane. Yerekeraho ni iminsi, ni Kumara wabaye iminsi. umuzungu cyane koko. Oya oya ni iminsi. Okay, byiza cyane kabisa. Yego. Uzi ko habuze gato wari usanze ngiye. Yewe nanjye nagumye nari nabirebye ahubwo nagiye no kuguhamagara ubu nzi ko wahagurutse. Ariko nyine bya bindi byo mu rugo byo kwihugira. Habuze gato kabisa wari usanze ngiye. Nuko ari bya bindi byawe nyine byo kuba uzi kubahiriza igihe. Ariko kuva na kera nsanzwe mbizi kabisa. Wubahiriza igihe cyane. Gusa icyo nkwijeje ko ntakunda kugira ikibazo, sibyo? Ariko ifashe. Nzagufasha muri byose. Bino bitera. Harya ibintu wari wansabye ntabwo nzibuka neza. Nari nagusabye amafaranga y'imyenda. Urumva? Yego. Ariko byanyine kwishyura n'inzu urabona ukwezi kwashizemo, landlord arashaka amafaranga nayo gukemuza utundi tubazo mfite nyine ku ruhande. Wowe nta kibazo kandi ujye wumva ko amafaranga atabuze, sibyo? Nta kintu ntagukorera, sibyo? We icya mbere cyo nuko uzanyemerera ukaza tukibanira, sibyo? N'ibindi byo ntabwo ari ngombwa, sibyo? Ariko ujye unagerageza museke, sibyo? Uba Yamba ndi guseka. Hano hari udufaranga nari nagendanye buriya nareba ko twagufasha, sibyo? Ntambe ngo aya ngaya ariko ntabura itike yo kunsubizayo, sibyo? Ariko ntabwo ari ayo gusa, ayo ngayo urareba uko uza kugira kubwo mukeneye duke. And then hano nari mfite n'agasandura, sinzi hano wari igihe ntabwo wabura icyo yakoresha, sibyo? Wenda wareba ko ubundi ujye umenya ko ibintu bihari kandi byanjye ni ibyawe, sibyo? Icyo usabwa gusa ni ukunyitaho kandi Subiza uko mbikora. Ahubwo se ntabwo ukeneye massage. Nta kibazo, sibyo? Turaba tubijyamo nyuma, katubanze twiganire, sibyo? Gusa nizere ko ikintu nagusabye gishize, sibyo? Ko nzakubwira ejo. Beni, niko mbona wabaye umuzungu cyane ra. Ntabwo ari cyane, ni iminsi. Ni iminsi. Ariko nawe ndabona utorohewe. Aha ukabyara we se ndabona wabaye umuzungu cyane, wagira ngo muri iyi minsi sinzi kabisa. Aha ntabwo biba byoroshye. Ni karibu rero, ni karibu. Ya nama se yabereye Dubai byagenze gute? Bo Wayigiyemo? Izi se ukabyara we biriya ntabwo umwanya wo kubijyamo. Urumva ntabwo nabonye umwanya wo kujyayo kubera ko urabizi mfite akazi kenshi, ariko mba naragiyeyo. Icyatumye ntajyayo hari nari nkiri gushaka, nari nkiri kwiruka muri bya bintu byanjye bya ya product nakubwiraga nshaka ko dushyira ku isoko. Urumva rero ntabwo nari kubona umwanya wo kujya muri biriya, erega biriya bijyamo abantu bagize bari libre badafite icyo gukora. Njyewe rero nta mwanya nari mfite, nagombaga kubanza gukurikirana iriya gahunda, noneho nkareba ko nibura byahura nkinjira mu bintu nibura nzi neza ko bizacamo. Ntabwo nari kubona umwanya wo kujya muri biriya rero ngo mbone n'umwanya wo kwirukanka muri ibi ngibi. Okay. Nawe urumva ubuhuze? Mba mpuze, ntabwo mba mpari, urumva biba bigoranye cyane, ntabwo mba ndi kuboneka. Ariko biba binakenewe. Ndabizi nawe kubona umwanya biba bigoye. Ewe, ntabwo biba byoroshye. Ntabwo biba byoroshye. Urumva ibyanjye byose nyine ni kwa kundi nawe urabizi, mba ndimo nkubitiranya hirya no hino ncangacanga. Kuba muri ntuzo se, muri iyi si yo kabyara, ko ari uko bigomba kugenda, Uko bigomba kugenda kabisa. Bityo rero ngo tuvuge kuri ya gahunda wari wampamagariye, ubundi dufate umwanzuro. Byiza cyane, ni byiza cyane. Urabizi ko Ibintu gusa icyo nzi cyo kuri wowe ni yego, sibyo se? Ntabwo nari nabimenye. Ndi kubona n'amasaha ari gukura kandi mfite akazi, ndetse hari ibintu ngomba kujyamo gusoza, sibyo? Kuko ndi kubona tugiye kugenda n'ibintu twe twatumije tutabimaze. Ariko nta kibazo, tuzagaruka. Bari kumpamagara. Oh. Okay. Oh, nta kibazo, gusa moi je t'aime, je t'aime. I need hug, your hug. Urabizi ko n'ubu ubushize narabikubwiraga, nta mutwe umwe ujya wigira inama, kandi burya nta n'umugabo umwe, sibyo? Nta n'umugabo umwe, byanga bikunda buriya turakenerana kandi tugafashanya, sibyo? Uyu munsi ni wowe, nanjye ejo ni njyewe. Nicyo cyatumaga rero guhamagara. Ariko hagati aho ndagira ngo nibura mugezeho igitekerezo cyanjye natekereje, sibyo? Noneho ngusaba ubufasha, kuko uzi ko nabikubwiraga nasabaga ubufasha, turebe ko nibura byagira ute, hari aho byatugeza, sibyo? Ariko ndabizi bizakunda, ndabizi bizakunda, kandi n'ibintu nafatiye amasomo bihagije, narabiteguye, narabibonye bizemera. Biriya ni ibintu nizeho bihagije, sibyo? Biriya ni ibintu nizeho bihagije, kandi mu by'ukuri ibanga icyo nakubwira cyo wenda kugira ngo wumve ko ari ibintu bigize, ntabwo ari ibintu ngiye gukora ntarabitekerejeho cyangwa ntarabikoreye ubugenzuzi n'urugendo shuri ngo mbanze ndebe ko bizakunda. Ni ukuvuga ngo rero mfite bashuti banjye bari muri Amerika. Ni ukuvuga ngo ibi donc twe tugiye gukora aka kanya, iyi product tugiye gushyira ku isoko, bo babikoze kera, babitangiye kera. Ni nabo nakuyeho ibitekerezo, ni nabo bambwiye biti nyamara rero muri Afurika nubikora, iyi product nuyijyana muri Afurika nawe ukayikora bizakunda. Urumva nibwo bwa mbere bizaba bigiye gukorwa hano muri Afurika. Niyo mpamvu natekereje n'abana kugira ngo tujye nibura tworohereza Abanyafurika, aho kugira ngo bajye bafata indege bajye kuyireba hanze i Burayi, reka nibura tugerageze natwe tubikore, tuyizane hano muri Afurika, nibura bajye bafata ku byacu, sibyo? Niyo mpamvu rero nakwiyambaje nk'umuterankunga wanjye kandi nzi ukomeye, ndavuga nti nibura nta mutwe umwe wigira inama, nta n'umugabo umwe wigira, ibyo usanzwe ubizi. Ndavuga nti reka nkwiyambaze, nibura ndebe ko wamfasha iki gikorwa cyacu kikabasha kugira ute, kikabasha kugenda, sibyo? Mami, twicare gato, hari akantu nshaka ko tuvuganaho. Ubaye iki? Mami, amakuru? Ni meza. Meze neza? None hari akantu nshaka kukubaza. Nakubazaga uriya musaza, hari umusaza duhuye ari kuva hano, ari kuva mu kazi. Byitwaye gute, avuye hano gukora iki? Kiriya gisaza si cya Simoni? Gusa ibintu bibaye, kiriya gisaza kije nk'inkongobotse, Tereza kiranyabiza, Tereza nditaba, gisaza kiraza ngihereza karibu, kiraza cyicara hano. Kirangije ngo mbese ngo nta bushyuhe bugufataga, ngo gishaka kumbereza ngo ingurube, ngo ikibwana, ngo n'ibitoki, ngo yino nzu ngo mba ndi kuyikaragamo njyenyine. Kiriya gisaza have habuze gato ngo kimfate ku ngufu, ariko gisanze njyewe Tereza rero mfite imbaraga do, gifashe ngo ndagisohoye nabi nabi. Urambwira ngo uriya musaza aje ari kukubaza, ariko ubushyuhe bwateye muri iyi nzu, aje ari kukubaza ngo iki? Ntabwo mbyumvishe neza ako kantu. Ubwo bushyuhe si ko ari wowe ubuzanaga muri iyi nzu, mwana wanjye? Hari undi muntu ufite ubushyuhe nk'ubwawe hano? Yaje ari kubikubaza? Kiriya gisaza kiraje, Tereza, Tereza, kiranyabiza, kiranyabiza. Igisaza ngihereza karibu ndita. Kigeze hano mu nzu kibaratangiye ngiyi nzu ngo bayanagamo nande? Ndavuga mfite agakobwa kanjye ka bucura, abandi bashatse abagabo. Ati Tereza, ati inzu y'urwikarago ari kwihenguka ukikaragura muri iyi nzu, wumvaga nta kibazo? Nanjye ndamubwira ati Mami, rero rekeraho, nabyumvise. Bajya guhindura imyenda, ibyawe na kiriya gisaza nabyo ndabimenya. Urinda shamutwe, genda, cyangwa wasanga nacyo ari ikigabo cyawe, dore ko ufite abagabo benshi. Waje ryahise? Nahoze hano ariko ubu ntahangaha nahoze n'ubundi, ubwo we nuko wari uri bize nyine wibereye mu nzu. Nari nagukumbuye maze. Ntiwankumbuye nawe rero usigaye muri iyi minsi uri kuntungura, ntabwo nzi utuntu usigaye wiha. Nose se two tubana mu nzu koko wankumbuye gute koko, eh? Tuvugishe ukuri, Eli. Se n'uwo mugabo wanjye urumva? Yego, ariko se situbana, eh? Cyane, uba wabyutse mu gitondo ugenda ukagaruka nimugoroba, nese ntabwo nagukumbura? Ariko hano nta kibazo kirimo, ubundi tuba turi kumwe nta pe rwose. Wese wari umeze gute ubundi hagati aho? Meze neza shu, meze neza. Abana bameze neza? Bameze neza, bavuye ku ishuri. Ko ndabakumbuye nabo ko. Ese ugira ngo ubu bakubona ryari? Ndabakumbuye cyane ko turavugana. Ye gato nyine. Sitoke zashize. Ko sitoke zashize? Eh? Aka kanya? Ariko hari hashize iminsi, ese tubimaze vuba. Ibyo bintu ntabwo ndi kubyumva neza. Gusa ubwo ibintu mwaba mubimaze igihe kingana gute? Eh? Keka nta n'ibyumweru bibiri birimo, none aka kanya sitoke yashize koko? Uzi ko ukwezi n'igice bishize, ngo ibyumweru bibiri. Ushobora gusanga mugaburira n'abahisi n'abagenzi, simbizi ibya impamvu. Ubu ngubu koko ugiye kujya ubara n'igihe sitoke zishirira? Erega ngomba kubibara kubera ko amafaranga aramvuna kuyabona, sibyo? Rero ntabibaze kugira ngo mbicunge neza, sinzi ibyo bintu ukuntu byaba bimeze none aka kanya. Urumva ibyo nakubwiraga rero, ni ibintu nizeho bihagije rwose, ni ibintu nizeho bihagije, kandi bagenzi banjye bo muri Amerika bagiye babikora bikagenda neza cyane. Ubu bageze ku rwego rushimishije. Nicyo cyatumye guhamagara nibura ndebe ko wamfasha, nta mutwe umwe wigira inama, nibura tukareba ko hari icyo byatugezaho. Ndabizi bizakunda. Okay. Gutera inkunga nta kibazo, ariko se umushinga waba warawize neza? Wawize neza ku buryo tutahomba? Bo buriya rero urabizi ko ibintu bijyanye no kwiga imishinga aricyo kintu cyanjye. Ndabizi. Nawize neza rwose, humura ntugire ikibazo, sibyo? Nawize neza kandi urabizi ko aribwo bwa mbere uwo mushinga uzaba uje hano muri Afurika. Yego. Urumva gufatira isoko ryose ry'aba bantu Afurika yose byatumizwaga hanze, nibura tukagerageza kubikatinga bagafata kuri ibi bintu byacu. Urumva uko byagera kose 100%, ni ibintu nizeye, ni ibintu nizeye 100% bizakunda. Nawe wizeye neza ko buri kibazo. Nawe ndakuzi ku mishinga, ni ibintu byawe. Ubizi ko ari ibintu byanjye se? Ndabizi, ni ibintu byawe pe. Humura rwose, ni ibintu byanjye, nta kibazo, ni ibintu bizagenda neza, ndabizi. Impungenge rwose nizishire, ahubwo wowe ube tayari gusa unshyigikire, sibyo? Ushyigikire turebe ko byavamo. Okay. Ubwo se hakeneye nk'inkunga ingana iki? Wakoze projet ingana iki? Mbese byagenda gute? Byatubishyire ku murongo. Nagerageje mbona bicunze neza, nanjye urabona, si ubwo urabona ngiye nakwemera ko gucunga ibintu nabi si ibyacu, twese si ibyacu. Juliana, hano harimo ikibazo, sibyo? Kandi ndetse ndi kubona wagira ngo harimo n'uburangazi bundi. Nta kuntu wambwira ngo ukwezi ntikurashira none ngo stock yashize. Ariko rero ntabwo ishize vuba. Ni vuba, njye ndi kubona ari vuba, sibyo? Ni vuba cyane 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 rwose. Ahubwo ikibazo nakibaza, mubishira mubishira? Ntabwo utajyaga uba gutyo, iki cyaguhindurira iki kuri wanjye? Ariko Utajyaga umera gutyo, wabaye iki? Ariko nzi impamvu. Bishira vuba, bishira vuba, ukwezi hafi amezi 2, ubu koko urabona stock ishize vuba? Kwanza njye ntari nibagirwa, sibyo? Kubera ko ntabikubwiye kwanza byazaba ingeso. Kiriya kintu cyo gufata famille yawe ukumva ko uraza kwitungira hano mu rugo, ntabwo ibyo bintu ari byo, sibyo? Ntabwo njye nzishingira kugaburira ingo ebyiri. Ejo bundi bande baje kuba hano, bande baje n'ikigeretseho, usigaye ufata n'ibintu ukadaha, ujyanye kwa nde? Ujyanye kwa mama wawe.